Hello, hello guys. I'm Ola Beat from Washa Record. Ndabasaba gukora subscribe kuri Ramya TV 2020. Mukurikira ibiganiro bakora himbaza imana n'ibindi byose iwana. Komeze ushobora gukora share, like and comment and you subscribe on this channel cuz you will get something better than what you know. Yes, turaba suje nshuti bakunzi ba Ramya TV 2020. Hano turi muri studio za Ola Beats. Hano imbere yanjye hari umuntu mureba ndamusaba abibwire. Nitwa Musabwa Olivier nk'uko bisanzwe nk'uko banzi. Cyangwa se Ola Beats nyine izina ry'akazi nyine to. Yes, Ola Beats ku muntu uzi nka Musabwa muzi mu ma concert menshi mu ndirimbo nyinshi kuri YouTube ni umuntu uzwi cyane ni umustar. Mujya mukurikirana benshi mwebwe harimo abamudutumye none turamubagezaho birambuye turamusaba atubwire ku bintu bijyanye n'imiziki ngemeruka curanga ibintu bijyanye n'ibisirimba ariko nawe surprised gusanga muri studio arimo aracuranga akora indirimbo z'umuntu so ndashaka atwibwire muri make uburyo bigenda muri mba buri muntu wese ucuranga ibisirimba ashobora kuza hano akicara n'agacuranga kuko impamvu mvuze bino nuko abantu benshi bajya mu micurangire gatatangira gucuranga ibisirimba none ndashaka nimba ari advice tanga nimba ari iki ikintu nshaka kumenya njyewe n'abafana ba Ramya TV ni ukugira ngo tubashe kuba twamenya umuntu wese ucuranga ibisirimba ashobora kuza akicara kuri iyo ntebe wicayeho agakora indirimbo cyangwa tubwire byirambuye yabikora bishaka nyine amutsa bikeneye yabikora ariko ntago ari anyway ntago ari byo nacurangaga gusavuga wenda nibyo by'abantu batumyamyekanye nibyo nakoze cyane nako n'indi narabikoraga nkuko ari ubizu mwanzu ma concert menshi like ngo muri alarme turacuranga kandi ari mu bizu baririmba neza imba mu macaci incurangira ntago ari mbisirimba gusa byose ndabifatikanya ya wenda icyo batari bazi ni ukuba wenda ndo producer nkora production nshobora gukora indirimbo muri studio narabyiza nyine ko akunda umuntu akora ikintu kiba gaceceka nyine agatuza ngeza nyine igihe tukizagera hanze ya production nayo nayize ntago maze igihe kinini ariko nyine ni nk'imyaka ibiri ishize mbitangiye ariko nyine uyu mwaka wa 2020 was my purpose nyine kugera kuri ibi ngibi byose nyine ubona ngo niceye nyine kuri intebe nk'uko wabivuze yanjye nyine ntegereje abakiriya ko baza kuri recording. Hano Musabwa tugiye uburyo bigendamo ariko hari ikintu amubajije aciye nko ku ruhande ukuntu nabajije se umuntu wese ucuranga ibisirimba ashobora kuza kicara kuri intebe agacuranga cyangwa hari ibintu by'ibanze agomba kumenya mbere yo kwicara kuri iyo ntebe wicayeho. No bro, ni ukuvuga ngo gucuranga piano tureke kuvuga n'igisirimba gusa sibyo gucuranga piano ntabwo byaguhesha kuza kwicara kuri muri studio ngo ukore kwicara hano bisaba kuba warize soft runaka niba ari logic niba ari keybase niba ari studio one niba ari FL studio sinzi nyine tubyinshi warabyize waje ugakora. Okay Musabwa, turashaka utubwiye muri make ibintu bya production waba warabyigiye mu Rwanda cyangwa usaba wabyigiye hanze. Urabizi nyine mbere yuko ngaruka mu Rwanda nari nagiye mu Bugande kwiga Demir Kenze niho nabitangiriye kubyigira ya nigishwa najyaga kureba abantu nyine ba producer batandukanye mu Bugande narabyiga hano ku ishuri bigisha umuziki ahantu ntinda ariko nabyizemo agahe gato ngarutse rero 2018 nibwo naje nyine hano mu Rwanda nkomeza nabyo kubyiga ndeba ibintu by'amatutorial njya kureba ba producer like Medbeat cyangwa Mima na Nikora nibo bamfashije ndetse harimo na Munyakuri ndaje music uramunze so nibo bajye bamfashamo nyine gutyo ngenda mbigeraho ibindi ngura n'andi masomo online nyine ngenda mbyiga ibyo ntari naraboneye Bugande cyane ari giye Bugande mbyigira hano tugenda mbikora nyine hano umgeze hano urumva yaba ari upload narabyize yaba ari na hano naho narabikoze nyine bigenda bimfasha nyine kugira ngo ngire ubumenyi butandukanye nyine bw'abantu batandukanye ese Musabwa mbere yuko ujya kwiga umuziki waba wenda wari ufite impano runaka mbere yuko ujye wari ubizi cyangwa se ntacyo wari uzi wagiye ku ishuri nk'uko nshaka kuvuga ngo nanjye mfashe decision no kujya i Bugande ntacyo na kimwe nzi kuri piano cyangwa se kuri production ngiye kwiga i Bugande music cyangwa se waba waragiye ubizi. Especially ntabwo nagiye i Bugande kwiga music nigaga ishuri risanzwe niho narangije secondary yanjye then ingaruka kwiga kaminuza hano mu Rwanda ntabwo rero nigaga ishuri risanzwe kuko nari nkiri muto nyine nari mfite kurangiza amashuri yanjye ndetse niga n'umuziki ndabifatanya kuko navuye mu Rwanda aho ndi umu pianiste ncuranga piano
numva rero nkye nkunze production niko navuye hano Grand Frere nawe ari mu producer ariko uko na nkiri muto nyine ntago yashaka komba impact muri ibyo bintu cyane so rero ngeze hari ndabyiga aranya advising arambwira ati rero ubwumaze kugira ku level none utangiye ishuri sankari kugenda rirangira wabikomeza none ko ntago twa tukibana we ari gukora muri Kenya ubu ngubu so rero bituma nanjye mitangira courage nyine yo gukomeza kubyiga ntago nagiye rero ibugande kwiga umuziki ahubwo nagiye kwiga ishuri risanzwe n'umuziki nawo biziramo ndabifatanya byose ndabihuza to so rero muri make ndakeka ari ibyo nyine nagiye ngiye kwiga ishuri risanzwe ntago ari umuziki gusa oh okay no musabwa nimba tari akantu kibanga turashaka kutubwira role model hano mu Rwanda cyangwa role model ugira modo mu Rwanda nawe kabisa nago ngubiye no usibye nandi hose ngiye na inkunda kwibwira abantu nge na role model ngira yankunda kuba ngiye wenyine to cura kwigira ku bantu benshi cura kubigeraho ibintu byinshi ariko ntago navuga ngo ndashaka kuba nka runaka sibyo kwa ngo dusanga umuntu avuze ngo mfite role model like wenda mvuge nk'urugero nk'umu producer runaka hano mu Rwanda ngo ni role model and I have to do like that producer no nyine nge nkora ibintu byanjye ndashaka ibintu byanjye bizasohoka bigasoundinga as nyine nka product za musabwa cyangwa olabit nta bitavuze ngo nashishere naka nakoresheje ndi gufata ikintu cyanjye gisanishe n'undi muntu okay twakora ibisa kuko dukora ibintu bimwe ariko ntago mvuga ngo mfite role model runaka nigira ibintu cyewe nyine ntavuga ko nyine role model nyine ni bumenye ngenda nshaka hantu hirya no hino today naba ndi kwande ejo naba ndi kwande ejo nshaka kwandi kuri YouTube ejo nshaka kwandi hehe so mfata ibintu byinshi hano atandukanye rero nta muntu mfite uri president vuga ngo we ni role model wanje nigiraho ikintu runaka yeah. Oh okay no birumvikana no kuvuga ngo ndashaka ubwira abanyarwanda sibyo hano mu Rwanda umuziki wacu ubona gute utange advice cyangwa se muri make use nkubabwira gato y'umuziki wacu n'ibindi bihugu Rwanda nyine kugenda utera imbere ari kugenda haza nyina upcoming benshi like hara producers twasanzwe tuzi hano mu Rwanda barahari benshi barikora kandi bafite ikorwa byinshi bagiye bakora nabandi bari kuza vubanga muri no myaka nashatse nda kuvuga amazina n'ibindi so rero umuziki w'u Rwanda rero kuno mubona uri kugenda umunsi ku munsi waguka icyo dusaba nk'abantu bari mu muziki cyangwa se bari gukora umuziki ni inkunga y'abantu kudushigikira bakumva ibyo turi gukora like not going outside of the country ujye gushaka undi muntu hanze that people icyo ari buze kuguha n'icyo natwe twaguha hano mu Rwanda so rero manza uteze imbere abiwanyu ikibananiye wenda ari cyo ujyana ahandi ariko I know nta cyabanire kuko they have some man bafite nyine ubumenyi nabo nyine bushoboye nyine bashoboye gukora rero amambwe kujyana kuko umuziki wacu uri gutera imbere umunsi ku munsi cyo dusaba rero nuko imbaraga z'abantu bakunze umuziki muri rusange nabo babishoramo imbaraga zabo abantu bakadushyigikira nyine umuziki ukaguka tukawuteza imbere nawe ubundi nta bindi ubundi badushyigikiye ibindi mu muziki biriyongeye biza kubwabyo oh okay byiza cyane no kuvuga ngo mfite akandi kabazo kamwe nk'abantu bashaka kuzamuka mu muziki niki wabafasha kuko cyo twumva sama abantu batanga ama comment hanze gibiki ngura mu producer ari yemera ibintu nk'ibyo ngibyo icyo kintu niki wakivugaho kuko hari igihe umuntu ashaka kukubwira ngo nshaka kuzamukira muri studio yawe n'umundi ga production ndashaka kunzamura ukamubwira wenda ibintu none iyo hano mu Rwanda ikintu iyo tujye mu bya finance imubwira ibintu bya cyane na finance ahita avuga ngo nukwiyemera yo nshaka kugira ngo icyo kintu kivugeho uvugira n'aba producer hano mu Rwanda muri rusange kuko icyo kintu kiri common I don't know why bavugiraho nago navugira ngo mbishobore ahubwo ngiye navuga ku ruhare rwanjye ku ruhande rwanjye uko mbyumva to ngiye rero icyo nafasha nk'umuntu ushaka nyine kuza nanjye ndacyafite kwiga ibintu byinshi sibyo kuko muziki uri wide ntago urangira bro rero wenda wabo mfite wenda bari hasi yanjye bashaka kuza ngo mbafashe ntago nareka kubafasha nafasha kuko nanjye bamfashije ni benshi sibyo then kimwe nuko nanjye njye gushaka abandi nyine bafite ibyo bandusha bakamfasha kugira ngo nanjye nkomeze ntere imbere rero icyo nabasaba ntago mbaha nta limiti hari yo kuvuga ngo ntibagomba kuza
ahubwo icyo nababwira nibakore cyane bakunda umuziki niba yumva afite ewana passion y'umuziki awukore awiteho uryoherwe ewana ubu buzima urumva nanye natangiye gucuranga piano Demirwiti ibaze imyaka nafite Demirwiti turi 2020 yari mike cyane ariko nyine wenda iyo njya kumva amagambo y'abantu mba nacitse intege nkabireka ariko nashyizeho imbaraga umuhate ariko umuntu undi akavuga ati se ukuntu ucuranga iyo piano wowe yizunganute nyine none benshi n'uyu munsi hari umuntu wabitwawe yarambwira ngo hari umuntu amubwiye ngo se ngo abarareba video zanjye akavuga ati nk'umwana yize gucuranga yangana terlek nyine nuko nabitaye ngiye ndi muto kandi mbiha umwanya wanjye sibyo ntibivuze ko umuntu rero mukuru watabikora nero ahubwo niba yumva afite passion yo kumva ko akunze umuziki yawukora niyegere abantu nyine bashoboye kuba yabikora bamufashe bamuhe nyine icyo akeneye nawe nyine akore improvement mu byo akora so ni ukubikunda hanyuma yo kubikunda kongeraho gushaka icyatuma abigeraho njyaba ari ayo mafaranga kuko ntago nta kintu uzabona ku for free buriya nago ningacyo navuga sibyo nagufasha ariko byaterwa n'icyo wita gufasha sibyo niba umuntu ari mu kazi aba ari akazi sibyo niba ari ubufasha uraza umuntu akabuguha sibyo nawe nyine mbese akazi biterwa n'uko kari gukorwa to gusa icyo basaba bakora undi muziki bawukore babishaka babikunze ibindi nyine uzagenda babibona nyuma nyine feedback aziza nyuma yo kwakoze okay njyewe ikintu nakubazaga ni ikintu cyane na finance kuko hari umuntu gusa service wambwira finance agahita yumva ni ibintu birenze ngo umwiyemeyo ibiki bitewe for example sibyo nk'umuturanyi abwiye ngo musabwa ndimo ndiga piano nshaka unzamura wambwira bya finance bitewe n'ukuntu mwakuranye ukuntu mwasabanye ugahita wumva hanze nakuvuze neza turi abantu sibyo ariko nokuvuga ngo aho hanze agiye kuvuga kandi nakubwira uwo muntu azaga ndabwira abandi rero icyo kintu nicyo nari nkubajeho cyane nokuvuga ngo ubu ngubu urabasubije kintu cyose ni finance ntago kuba ari umuturanye nibyo byatuma ntakora akazi sibyo kuko niba mfite speaker enye cyangwa ebyiri cyangwa eshatu hano muri studio ntago nagiye mu iduka ngo mbabwire ngo mpa speaker I took my money ndazigura maze kuzigura none se iwe kukibwira ko azaza agacuranga hano gusakagenda no it's a business I'm in the business so I have to do that sibyo rero ntago ari ibintu nibyoroshye nyine tu byoroshye ariko nyine bisaba nyine gushyiramo imbaraga yo gusa nagufasha ufashe nyine amafaranga abuze cyangwa iki ntabwo byatuma wenda turi abantu dufite ubumuntu ntabwo byatuma ntagufasha ibyo nshoboye nkabigufasha kuko nanjye baragiye bamfasha sibyo ariko bigeze muri business you have to do business bikamugira inyungu nawe kandi bikakugira inyungu yeah turarangije ikiganiro cyacu rero turabasaba utubwire se umuziki wawe urakomeje cyangwa aho wageze it's enough for you ndatangiye okay nziza cyane ko utangiye kuko nabiravuga ngo umuntu udakunda kwiga safurisha muri proverbs ni kwavuga yes turabasaba bakunzi ba Ramya TV kora subscribe like share and comment ku biganiro byacu kugira ngo uzabashe kubona ibiganiro byacu tubagezaho murakoze